Amakuru yihuse, amakuru y'igitaraganya mbazaniye amasaha nyaboneka ni mubane nanjye mu minota mike cyane. Ni update, ni breaking news mbazaniye muri kano kanya. Na makuru agezweho ya saa 7 ndetse n'indi minota azikira saa 8. Sinzi wowe uri kutwumva yisanga api, ariko nyemerera nguhe zi breaking news cyangwa se update nzanye muri kano kanya yibibere kuri itere y'imirwano hano muri Republika Demokarasi ya Kongo. Mukimbana rero cyangwa se mukibona notification ya Ruhuka Empire News mujya mumenya neza ko ari amakuru rero agendanye n'umutekano ndetse na diplomasi hano muri Republika Demokarasi ya Kongo ndetse n'isi yose muri rusange. Nyemera rero twanzikane muri aya makuru nkubwire breaking news nkuzaniye mu minota mike. Mbere na mbere ndagusaba gukora subscribe cyangwa se sabone kugira ngo urusheho kugenda ubana natwe mu makuru yacu. Amakuru nzanye muri kano kanya nyuma yuko nababwiye ibya Rurankunda Mihigo, nzanye andi makuru atubwira ko utuvugana hari amakuru tumaze kumenya atugezeho avuye muri Uvira indani ko umutwe w'inyeshyamba wa M23 ubwo ndavuga abakomando b'intare za Sarambwe cyangwa se umutwe w'inyeshyamba wa M23 ndetse n'inkasi zawo zikoze icyo twakita operation iteye ubwoba, no operation ikangaranyije Nabacancuro hano mu mujyi wa Uvira. Mujye munyemerera ubu ngubu namaze guhindura strategy, ngiye kujya mbaha iminota mike cyane ariko mbahe strategy cyangwa se mbahe update zibiri kubera ku rugamba. Kaza ko ari gato cyane ariko ukakumva. Nyemerera untega amatwi rero nkubwire ni M23 cyangwa se abatasi bayo bakoze operation ikomeye cyane bikaza kurangira bakuyeho ubwirinzi ndetse n'ikoranabuhanga rya Frdc anga mu mujyi wa Uvira. Ubwirinzi bwari buhagarariwe n'Abacancuro ndetse na Frdc harimo n'abari bari kubyiga. Amakuru ambwiye ko umutwe w'inyeshyamba wa M23 uhagarariwe n'abatasi bakabuhariwe bakuyeho ikoranabuhanga ryawo bakinjirira ikigo cya gisirikare cy'ubwirinzi ndetse gifite n'amakuru cyangwa se kibitse amakuru aho ubutasi bwabo bukorera. Ubutasi buri gukorera muri Uvira bikaza kurangira bashimusemo abakoloneli babiri, abakanu babiri ndetse n'Abacancuro bagera kuri 4, bose hamwe ni 6 biteye ubwoba. Na makuru atugeze muri kano kanya rero aho umutwe w'inyeshyamba wamaze kubashimuta ukabajyana ahantu cyangwa se mu bizu nyine ngo bitagira abantu kuko bo nibyo bavuye batangaje. Amakuru avuga ko aba bakoloneli babiri batwawe mu by'ukuri ngo ahantu hatazwi babapfutse mu maso ngo bakajya kubakuramo amakuru. Amakuru avuga ko abakoloneli ndetse n'Abacancuro nta numwe wishwe, nta numwe warashwe, cyakoze icyo twavuga babakoreye ntago twababeshya, babakoreye icyo bita torture. Impamvu vuga ko babakoreye torture nuko ari amakuru atugezeho nyine namwe ngo baje rwose kuvuga ari intambara batari kuvuga kugenda bigoranye, ariko mu by'ukuri ni za strategy za gisirikare nyine bimwe bya bindi nyine bakoze kugira ngo mu by'ukuri ngo barusheho kugenda bamenya amakuru bashakaga. Amakuru avuga ko ngo aba bagabo batanze amakuru yose bari bafite ngo nta na rimwe bahishe. Amakuru avuga ko nta kuru na rimwe bahishe pe, ngo batanze buri kimwe cyose. Ibi byose rero bikaba bikomeje gutungura Abacancuro ndetse n'abasirikare ndetse yewe na leta ya Kinshasa. Aya makuru bakaba bashatse kugerageza kuyagira ibanga ku ruhande rwa leta ya Kinshasa cyangwa se Frdc, ariko bikanga bikaba iby'ubusa bikamenyekana. Abagabo kubera ngo baje bahamutse ibyo bakorewe nibo baje babwira bagenzi babo ibyababayeho. Amakuru avuga ko ngo ariko nubwo babatwaye ngo nta kintu kimwe nta batabarashe cyangwa ngo bagire urugingo babakuraho, ngo cyakoze ngo bababajwe cyane mu bya gisirikare. Iyo bavuze ngo bababajwe cyane bigendanye na professionnel, ngira ngo niko akundi rero bavuga ko babakwemwe amakuru bagerageje gukoresha ububabare cyane kugira ngo babashe kuba batanga amakuru mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ibi byose ngo bikaba byabereye muri Uvira aho rero ngo binjiye badoginze ariko babanje gukuraho ikoranabuhanga ry'ubwirinzi n'ubwirinzi bwa Frdc ahangaha muri Uvira indani rwagati. Ibintu rero kabe ngo biteye ubwoba cyane abari ku rugamba ndetse n'abari kuri za front line mu bice bijya bitandukanye, nimba ngo umutwe nyeshyamba uri kugerageza kwinjirira ibigo byabo ndetse n'ubwirinzi bwabo ukabasha kubikuraho warangiza ukinjira, byamaze kuba batera ubwoba. Mu gihe uwa ku ruhande rw'Abacancuro bavuze ngo ni ubugambanyi bukomeye cyane, batangaje ko ari ubugambanyi bukomeye cyane kandi ngo bimaze umunsi bukorwa. Bavuze ko ngo bo muri bo ngo harimo abantu barimo baragambana kuko ngo ntago biyumvisha ukuntu ngo aba basirikare abakoloneli mw'abantu mwe abakoloneli bashobora gushimutwa ku buryo bworoshye noneho babiri. Wakibaza ngo major yatangaje iki cyangwa se abari bari ku burinzi batangaje iki? Igihe hari nuko abari bari ku burinzi nabo babashatse bakababura, bo ngo ariko kugezana n'uyu munsi no muri kano kanya ngo ntago baraboneka aho bajyanywe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Aya ni amakuru dukore rero muri Uvira, ni amakuru y'ubutasi mu by'ukuri tumenye, ariko kandi aya makuru ukaba utayamenya udakurikira Ruhuka Empire News cyangwa se utari nk'abanyirabyo nyine nkatwe muri rusange.
ana makuru bamaze kubamenya gusa yakangaranyije abasirikare bari ku rugamba ndetse na leta y'Kinshasa ikomeje mu by'ukuri kwikanga. Ni mu gihe rero leta y'Kinshasa imaze kabiri itangaje ko umutwe w'inyeshyamba M23 wamaze kumanuka ku rugamba mu by'ukuri ngo ugiye gufata umujyi wa Uvira. Ibi byose rero mu by'ukuri mu byatangajwe ibintu byo byakomeje kugenda bitera ubwoba muri rusange, mu gihe Nabacancuro bari kuvuga ngo ntabwo bizo kujya gusubira ku rugamba kubera ngo ubugambanyi bukomeje gukorerwa mo hagati, ngo harimo abari kubagambanira n'abari kubatanga. Ni mu gihe abazarendo bo bahise baha urwanya imenyo FDNB ndetse n'abasirikare ba Frdc ndetse n'Abacancuro bavuga ko ngo bababwiye bakanga kumva, kuko ngo abo tuvugana ngo abazarendo ngo mu by'ukuri ngo bari kubima amakuru na make cyane ibi kubera ku rugamba, kuko ngo bo uko babafata ngo babafata nk'abasivile ngo ejo n'ubundi bishobora kwanga bakisanga muri M23 ngo babaye aduyi. Niyo mpamvu abazarendo batakikuba agaciro muri rugamba. Ariko ku munsi w'ejo tukaba twaramenya amakuru yuko abazarendo bahinduriwe izina, ariko bitaraba official, ariko biri kuvuga ko binugwanurwa k'abazarendo bamaze ko bahindurirwa izina muri rusange. Ngaye ngo ko rero ayo ni amakuru y'ibimaze kubera ahangaha muri Uvira rwagati akangaranyije mu by'ukuri abasirikare bo ku Rwanda rwa leta ya Kinshasa, bigatuma bagira ubwoba kumva ngo abakoloneli babo bashimuswe ndetse n'Abacancuro bashimuswe. Ariko ngo iyi nkuru yamaze kugira mu Bacancuro ko bagenzi babo bongeye gushimutwa nyuma y'abageze kuri babiri bapfuye mu minsi birishize baguye mu rugamba hano za Rugezi za Nyangezi. Hanga Nyangezi habereye urugamba biza kurangira Abacancuro bisanze mu by'ukuri bahaguye muri rusange. Ibi byose rero bikaba bikomeje kugenda bitera ubwoba abari ku rugamba, ariko kandi bikaba bitari gukora operation zikomeje gukorwa anga muri za Kiriba, aho rero urugamba rwakomeje kugenda rwanzika, aho rero umutwe w'inyeshyamba wavuze ko nta muntu n'umwe ngo uri buze kugerageza kuhagarika, aho rero urugamba rwakomeje kuba urugamba, ingabo za FDNB zikaba zikiri gusyaho cyangwa se kurasha ndetse ngo bakoresheje intwaro ziremere cyane. Uyu mutwe wa M23 uri kugerageza gushaka gupasura anga mu gace ka Kiriba uvuye Runingu ndetse na Sange. Aha rero ngo Sange naho akamba hakomeje kuba habera urugamba rukomeye cyane. Ni amakuru turi kugumya kugenda dukurikirana dukurikirana, ariko shatse navuga ko ariko bakurikirana umujura, bakurikirana bibye, ariko na makuru turi kugumya dukorera ubushakashatsi mu by'ukuri kugira ngo tumenye rero aho urugamba ruhagarariye muri kano kanya. Rero mwumva ko kuri tele y'imirwano ntago ibintu byoroshye naka na gato mwabantu mwe. Nyabuneka icyo mukora no guhanga amaso ruhuka Empire News, koko twamaze kuba tubasezeranya ko buri saa buri segonda tugiye kujya tubagezaho amakuru agezweho y'ibiri kubera mu rugamba. Tukiraho kandi turababwira ko mu by'ukuri abari hakurya iminembwe aho Nyangezi urugamba rukomeje rero kuba urugamba. N'ubu tuvugana ngo hari abasirikare b'ingabo z'u Burundi bageze kuri 6 babivuga ko baguye mu rugamba rwabereye Nyangezi bari gushaka kuzamuka ngo mu by'ukuri bahagarike umutwe w'inyeshyamba M23. Aka gace ka Nyangezi biravuga ko M23 imaze kugezamo kimwe cya kabiri cyako ikigarurira, kuko kano gace ka Nyangezi niko kari kugenda kagerageza kugaburira ibindi bice abandi basirikare harimo FDLR ndetse n'abari gushaka kwambuka berekeza iminembwe kwivugana abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ahangaha muri rusange. Ngaye nguko aya makuru rero akakomeje kugenda atugeraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Twerekeza ku musozo w'amakuru yacu rero, amakuru atubwira ko urugamba rukomeje kuba urugamba ndetse ariko kandi ahangaha muri Tetwara Warikare General Masunzu mu by'ukuri bivuga ko ngo agomba kuza muri M23 cyangwa guhungirayo mu gihe ngo yabatsinzwe urugamba, kuko niko biri kuvugwa. Iravuga ko rero anga mu Tetwara ya Warikare habura gato cyane kugira ngo iyi Warikare nayo ngo umutwe nyeshyamba M23 use nkaho uyifata, kuko still ukiri kwizenguruka ushaka ahantu umenera mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Amakuru avuga ko hari abasirikare bamaze kuba bagwa anga mu gace ka Ihura baje no muri kwigarurira kano gace, ariko bikaza kurangira habayeho urugamba rukomeye cyane hagati ya Frdc ndetse n'umutwe nyeshyamba wa M23. Andi makuru akavuga ko Colnel Nzenze uyu mutasi uhagarariye ubutasi bwa M23 yavuze ko abatasi be bamaze kuba bagira indani muri Warikare ndetse ngo bagiye gushaka inzira ngiye gito cyane bari buze kuba birangije. Ndabashimiye mukomeze mubaye natwe, abacu nagaruka, bye bye.